Nimwibagirwe muri iyi weekend ikinyobwa turi buze kwifashisha kigezweho ni United Gin. Ufata square hakurya ugakuba hakurya abazi imibare murabizi. Sasa umwarimu atangira kurobesha umusore uraha. Umusore yirebeye tica komeza yirobera tica ko tica avuga tica ni mwiza uraha. Umusore akomeza kuroba we atangira kwibona. Umusore ari kureba tica ari kwigisha akaroba agatangira kubona ari kwikorera ibindi we na tica. Umusore uraha we atangira kwibona na tica umusore uraha yakunze tica uburyo avugamo. Ibyo yambaye umusore atangira kubona ari kugira uko yigenza icurahara. Umusore cyagutangaza rero babibonye wenyine mu bicaye mu banyeshuri bari hano. Abandi banyeshuri barahaguruka barigendera. Umusore ni ubibonye tica. Umusore yararobye shawo mbega Imana irarema. Imana irarema. Umusore yaratunguye shawo. Mbega baby we. Umusore yari inyomeko. Yakunze tica we. Yakunze ticurage ndebera yuko isi igenda ihinduka buri hagenda havuka ibindi. Ni gute wakeka ko kumwana yakunda tica ndagira ngo ndebere film. Sandra, you go to the movies much? Ugiye kureba movies za filime zaze ni mafuba yerwa sobana cyangwa ugiye kureba match? I do. A lot. But then I tend to think in pictures. Musara kimubaza umwarimu yaravuze ati ibyo ngibyo mbikora rimwe na rimwe. Musara avuga ati ntari bi. Well, that's very interesting. I thought that maybe we could... Very nice talking with you, Chad, but I do have another class. Richard nuko rejo tuzahure twongere guhurira mu ishuri. Mwarimu ari kumva umunyeshuri ari kuvuga ubugambo bwinshi. He's serious. Mwarimu rwose cyatazi nuko yakunzwe n'igisore hano. You better forget it. Mwana uramugore ntabwo namwibagirwa. Mwarimu utice wacu ntabwo napfa kumwibagirwa ni cyiza we. Mwana nawe rwose binda winsebya cyane. Ari bimwana tuzabona nisho. Igisore cyakunze tica. Mugenzi wawe wiwe nawe akamubwira ati fatiraho. Going out tonight? Mwari nizere yuko rwose mwari nizere kutari gukora cyane. Igihe cy'ibizami ntabwo cyegereje. You put in an awful lot of hours. No kuri nawe ujye ufata amasaha hamwe namwe uruhuke rwose urabizi abari muri mu kazi kenshi. Amumeze nka bamafaba bamukora ibintu by'ubwenge cyane ubigumyemo cyane washiduka n'ubwonko bwayobye. You gotta go out sometimes. Nukuri igihe kimwe ujye ufataga uruhuke nimba ari uguhura na sheri wawe ugenda ufata akanya mu ruhuke mujye gutembera ahantu mujye kwirya amafoto n'iki nawe ukora ibikorwa nk'iby'abasazi. Amahirwe nakanya ubonye mu buzima nimba ari nijoro genda uruhuke wikomeza gukora amasaha yegereje ya nijoro. Hakuri mu gikobwa ari kugira umwarimu bamana hakuri inama icyo atazi uwo ari kugira inama yakunzwe ariko mwarimu nimba yabimenye sinzi. Mwarimu hakana arara mu kazi ubundi ngabana ngo barara baryamye bakagona nabasigiwe n'ababyeyi bari mitungo. Umusore yaje hakuri mu masaha y'igicuku yakunze tica filime z'ubwenge. Tica ahangaha amasaha aramufata tica agomba kujya kuryama arahindukira. Tica atangira kwikura utwo ku misatsi kwa kundi abagore iyo bagiye kuryama murabizi bikura utwo ku misatsi. Umusore kumbido yaje mu rugo rwa mwarimu we. Umusore mu masaha y'igicuku yaje mu rugo rwa mwarimu wewe muri filime yacu. Umusore yaje nk'igisampu yaje nka Baritazara. Nuko ni bamakangusha uyu hakurya urareba ugasaba muri makangu. Iki ngiki rwose wasanga kitaza ngo nakeza. Madame ari kwitegura kujya kuryama icyo atazi igisore yigisha cyamukunze cyamukurikiranye no mu rugo rwe. Debere filime atangira kwigisukura imisatsi. Umusore ari kumukurikirana neza muri bayitonze. Umusore yakunze tica we atangira kuzajya aza kumurunguruka. Umusore yatangiye kuzaza kurunguruka tica we kubera rukundo rwamukuruye. Noneho ino filime umwana utari wuzuza imyaka 18 abasohotse. Umusore arareba n'abagore batwite begera hirya kuko ino filime tayi ubwoba we. Umusore areba gutya mbega tica ukuntu ari icyuki. Umusore yakunze tica we shawo. Scene in the sanctuary where Faulkner has his character Popeye rape the girl. Ntabwo narinzi ko rwose uri bwongere kugaruka hakuno tukongera tukaganira. Sasa umwarimu yatangiye gukundana n'igikobwa hakuno bagenda baganira byinshi. Mwarimu yatangiye gukundana n'igisore hakuno kirangana cyabakangu cyaragiye kirakora maze kirangije kirahora. Uburebure kirabunganya n'abantuza nabayakuza igisore mwo katwe do kirashikamye shaho. It's a real classic. How about going to see it with me? Nukuri nimba ushaka kumva indirimbo uzajya uza nukuri mu rugo ducurange twumva uturirimbo twose dukunda. I thank you, Chad. Rwose nawe ndikumva rwose ukunda imiziki nanjye nkunda. To date students. Or did you know that? Ariko njyewe umwaka umunsi mba nifuza ku munyeshuri nuko nifuza yuko umunyeshuri yakiga nyine. Mwarimu nyine hakuno nka tica aba yifuza yuko umunyeshuri yigisha yamenye ubumenyi bw'ibyo amwigisha ariko hakuno ari kubona ikinyeshuri hakuno cyamukunze kiri kumuhata urukundo. Tica ndaguhata urukundo. Just a bunch of kids. Nukuri ntabwo turi abana.
ntabwo turi abana yewe kumbi hakuno tuba bari kureba amamuvi ateye ubwoba we filime y'uyu munsi naho nazanye iteye ubwoba bazanye kureba amamuvi iteye ubwoba umusore yari yamubwiye ati niba ukunda kureba amamuvi cyangwa se kumva indirimbo ujye uza hakuno tuzirebana batangiye kuza muri sinema batangira kureba do ugize ubwoba igisore cyakuze tica we wari uneye ubwoba usa nk'akabavu mu maso nizere yuko ushaka kunywa yego byaba ari byiza uzanya ko kunywa kuko rwose iriya filime iteye ubwoba mana yanjye ariko rwose nimba ari ukuryaho ntabwo napfa kurya igisore ngo kigomba kujya gushakira umukobwa ko kunywa ariko kurya umukobwa we ntabwo yapfa kunywa kurya ariko ko kunywa umukobwa arahorobye igisore urebe babasore banyu b'iyi minsi umusore araza hakuno aje gushakira umukobwa ibyo kunywa ibyo kurya umukobwa aba yabyanze aza hakuno kwa TVR kwa Musa hakuno ibyo murabizi aba yabitetse ku murongo yaje kwa Musa mpereza utwaye azana twa kofi tubirarerekera ubwo bantu mucuruza kofi mu nyibuke bandi kubatamo hirya no hino umusore avayo sasa mu cyayi agiye gushyira tica we abanza kura y'uburozi nyagasani yavanyeho twa tunini dusinziriza we abasore b'iyi minsi ba Kigali uzi ko badasigaye boroshye yagize gutya baroke bya bintu biba byose biriko bakora do yafashe utunini dusinziriza akorogera mu mukobwa ucyo kunywa cy'umukobwa aramuroze akiri cyo kunywa aramuroze amushyiremo utunini dusinziriza ya mico y'aba Kadafi n'abasabe aje kureba do hakuno do bakomeza kureba filime icyo umukobwa atazi ko umusore yamushyiremo akantu hakuno yanagushyiramo supaguru mana yanjye ndikumva rwose akakayi karyoshye cyane nimba ari uko rwose ndi kubona kiri kuturengana nimba twajya mu rugo twagenda sasa umusore ari kureba umukobwa ari kumureba mwitegereza umusore do igisore kiri kumwitegereza bisa nkaho igisore cyo cyahaye umukobwa kibizi ni ukuri rwose nkunda abantu bameze nkawe igisore uri kumva cyatangiye gutera imitoma ku mitombo kiramureba kana mu jisho cyakunze umukobwa kiri gufinyora ni ukuri niwe wa mbere cyamuruza ibyo cyamuhaye umukobwa ahita atangira gufatwa n'ibitotsi umusore ibyo yahaye umukobwa arabizi ntabwo mbizi neza ariko twagenda tukava ahangaha hari umuyaga mwinshi no mpamvu uri gusinzira umusore wape ibyo yahaye umukobwa arabizi umukobwa ari gusinzira umusore yashyiremo twa tunini dusinziriza mu cyayi cy'umukobwa umukobwa bagacu igisore cyakunze tica wacyo cyaraje hakuno gifata tica barerekera mu masaha y'igicuku urajya urebera urava ku bantu abasore ba Kigali baranakera za matimba mbere ngo bateragura abakobwa hanze aho ngaha amada kana gasobanuye ka 2026 nibwo kasohotse agasobanuye rwose bavuze ati mafa urumva ni wewe uri gukora ibigwi ku rubyiniro akiri udusobanuye nk'utu ntabwo tuba tugomba gukinirwamo n'abari abana turi muri Connecticut niho biri kubera ibi byose yewe rwose ndashaka kugura kamera y'umugore wanjye tuzatwifotoranyaho amafoto hakuno sasa umusore yaje bagurisha za kamera aza ku musaza John Marinette ntabwo amukwira yarwaye yandwara bita suburugunyu amarinette yaragiye aramanuka kubera ko rwose imfusura yaragira pondama yose umusore yaje kwishyura kamera nyagasani sasa umusore yuko amaje gusinziriza umukobwa none aje kugura kamera urajya undebera filime niyo mpamvu aje kugura kamera yatangiye gufotora umukobwa ubwambure bw'umukobwa nyagasani afata ubwambure bwa tica we ndebera filime umusore yegekaho umusore ni umurara ni uwamatimba nyagasani ntabwo yasinziriza umwarimu gutyo gusa yaramufotora arangije kumufotora aza no kumufata ku ngufu gukorera umuntu ibintu mutabyumvikanye mumufasha ku ngufu bwarakomeje do mu masaha y'igicuku arangije kumufata ku ngufu amuzana mu modoka nyagasani ndajya ndebera yambica abahungu b'imatimba araza hakuno do tica we yarakangutse ntabwo azi ibyo bamukoreye ntazi igisore cyamukoreye ndagiye ndebere filime wageze mu rugo urugo rwawe warugezemo tica cyo kumwita tica igisore cyakunze tica wacyo nimba rwose nabonye unaniwe niyo mpamvu wari wasinziriye ntabwo nzi ibyambayeho neza kabisa wari wasinziriye cyane unyanganire ariko ntabwo nzi ibyabaye rwose mbere yahari turi kureba movie n'ibiki byakurikiyeho ahubwo bisa nkaho rwose wireberaga amashusho hariya warambaye n'amashusho arambirwa we yasinze byakurikiye
I decided to let you sleep. Nafashe umwanzuro rero wo gukozana hano kuno kugira usinzire kuko wari ufite ibitotsi byinshi. Umusore ari gushuka umwarimu wapi ahubwo yamufashe ku ngufu anamufotora amafoto nyagasani. Igisore kiranga kiri kubeshya banza tica wacyo. Umva rwose reka. Nimba ari no kwarana na harara ariko reka ngo yerekeze ngugeze mu nzu. Igisore cye cyarakunze tica wacyo cyamugiriraga intuza. Hey. Cyamugiriraga santima none cyarangiye kimufatisha cyamuhaye imiti sinziza abakobwa mwirinde abasore babahereza ibyo kunywa. Basore namwe mwirinde babahereza ibyo kunywa n'ibyo usanga babaroga. I don't think so, Chad. Ntabwo nzi hakuno rwose ubucucu ubundi nakoze kuba ndi kumwe n'umwana nkawe. I could lose my job and you could be expelled. Uzi ko nshobora kubura akazi kanje ikigo kimenya yuko ngendana n'umwana umeze nkawe cyangwa se twatangiye gukunda icyo nakuno cyahatirije. Wa mwana uyu mubano hagati yanjye nawe ntabwo nkiwushaka. We can't go out again. Ntabwo ibingibi nyibikomeje tu. Ntabwo nyibishaka gukomeza ndi kugendana nabo. We'll see. Ndabibona. Ugira ijoro ryiza. Ugira ijoro ryiza cyane kizi ibyo cyakoze. Ticara kirebye cyane yakirebanye ndebe idasanzwe we banza ticaza ibyo yacyakoze. Ticara umuntu mukuru yabonye ibyana icyane ibyo cyakoze. Rebe filime yacu nyagasani. Cyana cyafashe tice wacyo ku ngufu. Cyana cyashakuno. Hey. Cyana cyashakuno. Twabonye ibyo cyakoze cyafashe tice wacyo ku ngufu. Urebe. Filime z'ubwenge cyana cyashakuno. Bwarakeye mu gitondo. Bwarakeye mu gitondo nyagasani. Tice amasaha yo kukaza yageze. Arahamagarwa. Yego ninje? Ja. Bandari igisore cyongeye kumamagara. Chad, it's not even 8 o'clock. Chad, rwose amasaha yankuranye. Ni ukuri najya nkubwira ibyabaye ijoro ryahise. Last night that I don't think we should. Nakubwira tumwire ariko ntabwo wambwiye. Going over there right now. You and I are taking a little drive together. Umbwira nimba rwose udashaka kubagira umubano hagati yanjye nawe umbwire. With you. Nuwe mubano ushaka kunjana nawe. I don't find this at all amusing. Nukuri ibi bintu ndi kubibona nk'ibitangaje hagati yanjye nk'umwarimu nawe nk'umunyeshuri ndi kwibaza umubano turi kugirana hagati yanjye nawe. Umubano ni mubano nyabaki. Kica ni nyine biri kumutungura kubona u Rwanda rwiga segonderi ara muri university byana biba byarakuze byaragiye bikarya amaryo noneho bikagenda bigakura bikumva ko no hazi byakuze hose gatangira kwiyongoza n'abarimu ababiyigisha. Are you ready to tell me why you're behaving this way? Nukuri ntabwo nshaka indi mico ushaka kunyereka yo kunyayira gitingo nka nkunze wapi. Nshaka kwibera tica mbabara ntabwo nshaka guhomba akazi kanjye. Urebe umwarimu akuramo hakuno hari impapuro zanditse hakuno. Abari gukurikirana iby'ubwarimu. Sasa umwarimu agize gutya. Umwarimu agize gutya banza. Kiki. Umwarimu yabonye amafoto yiwe ari gutambazwa mu binyamakuru. Amafoto yanjye yageze gute mu binyamakuru. Iyi bankuru yase byagenze ute. Mwarimu yibajije byinshi ni gute amafoto yanjye yageze mu binyamakuru. Ibinyamakuru byose basabe muri ndabi biri we badugurisha nagezemo gute. Nagezemo gute. You might rather well, don't you? Nukuri ntacu nanjye mbizi ibyo ngibyo. Oh, and you can keep these. Ibyo ngibyo ariko dushobora kuza kubisha nibigaragare hanze. Igisore kumbi nicyo twabonye gifata amashusho y'uyu mwarimu yambaye ubusa none cyayagurishije nyagasani. Umwarimu yarabiketse nukuri. Nukuri ibintu ninde wabikuza umwarimu yari ikanza reba igisore. I'll deny it and offer these photos. Sinzi wagufasha ayo mafoto. Sinzi uburyo byagenze umwarimu yarabitekereje. Tekereza uburyo yasinzirijwemo bidasanzwe tekereza uburyo ikinyeshuri kiri kuvuga kimwisobanuraho aragikeka ikinyeshuri cyo cyamufoto y'amafoto asinziriye. I'm sure you don't want the police or anyone else to see these. Ibyo ngibyo ntabwo wabasha kwibwira polisi kuko ntabwo yamenya uwagufashe ntabwo yabasha kumukurikirana. Ese ubwo ngubwo ibindi ibyo ngibyo byafatiwe he? Ikinyeshuri kiri kumujijisha. Kiri kumujijisha ariko umwarimu arabizi yabimenye. Ikinyeshuri yakimenye. Ariko wa munyeshuri we ko nabonye ushaka ibyanjye ushaka ubwiza bwawe umwarimu ntabwo yavuze byinshi ariko nabo yabiketse umwarimu afite n'ipfunwa ari kuza kwigisha mu banyeshuri afite n'ipfunwa mu foto yiwe yasakaye hakurya no hino ari kwigisha abanyeshuri ba university. Ikinyeshuri hakuno cyakomeje kumukunda kivayo. Cyamukunze cyane cyane hakuno yigisha muri university cyakomeje kumukunda cyane. Kivayo gitereka ibingibi imbere kicana. Ubu ni kizaneza abana bigana. Kizaneza nabo dusenga umwarimu ko yigisha ntabwo kimuha gahenge. And formed a direct bridge linking us all the way from. Sasa umwarimu yarasomye abona ati nyuma y'intuza nyuma yo kwigisha uze hakuno turyamane. Realism. Bini ibyanyabyo. Teacher ni ibice ubonye. Disheveled. Ibi ngibi ariko banza bitavugwa igihe turi mu ishuri reka tube
tubihiganye tubireke icyo nakuno gisigaye kibumenyera kikandika n'impapuro ati teacher waza tukaza kuryamana nyuma yo kwigisha cyane gisigaye kimutinyuka biteye ubwoba umwarimu yarababaye ishavu cyane gisigaye kimutinyuka biteye ubwoba icyana nimba amavuta gisigaye kiyakura ibyana bya university ariko bisigaye bikura bikiyumva bikumva ko buri kantu kose byabikora ngo byagakora ngo byageze kure mwarimu yegeka aho yamenye yuko icyana kiri kumugende wo hasi hejuru umwarimu avayo umwarimu avayo. What are you doing up? Uri gukora ibiki? Time it is. Truly. Nari ndakuno nipoye. Will you please tell me what's going on? Niye mpamvu niki kiri kujya mbere ndi kubona udatuje muri iyi minsi. Stay up all night to get that kind of an answer. Ntabwo nkiri kukubona. Worried about you. Nkuko nakubonaga ndi kubona rwose nguhangayikiye bitewe n'uburyo uri kwitwara muri iyi minsi. I know, but truly this isn't like you. Ndi kubona rwose ntari kugukunda muri iyi minsi. Ni ikihe kibazo ufite? We can't talk about it. Ntabwo ibingibi nabasha kubivuga. Umwarimu batambaje amafoto yiwe yambaye ubusa. Kinyeshuri kiga university cyamwikundishije none cyamufotoye amafoto cyara yatambaje. Uyu nguyu nawe yaguye mu kantu yinjuti yanjye ifite kibazo ra kumesa ryama. Safi mezo ubwenge. Kinyeshuri kiga university gikomeje kuza gusura teacher. Gikomeza kuza kumusura. Gishiramo imiziki ya Westlife. Imiziki ya Westlife gikomeza kuyumva ni kinyeshuri cyano kiri university. None abantu mushaka zino filime zacu mubanze munemo kuri kugira mbone ku mwuga wanjye ndi kukurikirana namwe mukurikirana muna wishimiye do kuri momo zanjye nizo nomero 0792 732 076 ejo ni ikizami. I want it off. Iyo miziki yireke ntabwo nyishaka. You want count. Guto ushaka kumbagarikira imiziki igutwaye iki? The second. Wapi bwa kabiri wenda nugaruka muri rugo ari bwuzacuranga imiziki ariko akanya ntabwo nshaka gucuranga imiziki. Is over until I say it is. Ndashaka ko ibintu byose bihagarara icyo mvuze akabere cyo kizagikurikizwa. Igisore cyatangiye kwigira umugabo muri uru rugo. The game is over. Iyi mikino ndashaka irangira hagati yanjye nawe. Bored? Birakurambiye? Not terrified, not shocked. Ntabwo bindambiye ahubwo binteye ubwoba. Sibyo no kuntera ubwoba gusa. Ariko njyewe ntabwo bikinteye ubwoba kuri njyewe ahubwo ni wowe usegaye nteye ubwoba. Uri kuntera ubwoba bw'uburyo uri kwitwaraho ku muntu nkanjye urenze. Unimaginative. Uri gukora ibintu ntibashije kuba nakimagina. Did you really think that dull little mind of yours? Izi bintu wagerageje kumisha? Any of the rather dramatic experiences? Unkorera ibintu bimeze nk'abamaji ukagenda hari ukagura za kamera ukamfata amafoto hari yandyamye. Gisore cyatangiye kwikanga mo yiyi. Cyumvishe ko mwarimu yakivumbuye tu. Since that moment, karakanya byose narabirebaga ibyabaga buriya byose wabikoraga nkureba. Why do you think you suddenly had the overwhelming desire? Uratekereza yuko nari kukureka ukagera kubyo wifuza gutyo gusa? Ni benshi nakoreye ibyo ngiye gukorera kano kanya. Ni byinshi nakoreye abanyeshuri nkaye bagerageje gukora nk'ibyo wagerageje gukura ushaka kumfata ku ngufu ugacuruza amafoto yanjye hanze. Ntabwo ari we muhungu wa mbere ngiye gukorera ibi ngibi gusa wowe ugiye kuntangaza cyane kuko ni we muhungu wagerageje no kunyereka ubugome mu bagerageje ibi ngibi byose. Kumbi umwarimu yaruze umusore, umwarimu yahisabaga umusore ese amuroga aramuroga nakubwira ati iyi filime igiye ku nkuru yabayeho bimeze bita umusore bahise bamuroga baramuroze nimba ari urubagarira bamuroze ikibagarira bamuroze indwara mbishaho ikindi gihe ntabwo ibi ngibi urandoze ntabwo ari ukukura ahubwo ndakwishe ntabwo ari ukukuroga ni ukukwisha agiye kwata ku burozi ni bubi yamuroze. Mwarimu yasabaga umunyeshuri bitewe nuko yatambaje amafoto yiwe hanze aranje afata umunyeshuri amaje kwica ndebere filime umunyeshuri amaje kwica aranje gufatira ikibiriti aracana umuriro we cana umuriro hakuno ikinyeshuri aragitwika. Yagutwikiye umunyeshuri wiga university washakaga ko baryamana hakuno yaramwishe. Ntuzongere uzajya nonsuburiza na bagenzi bawe natwitse mbere yuko ugera kuri ibi ngibi. Yamutwitse nk'akagurube, yamutwitse nka mushikake. Ibyo byarabaye. Ushaka kwamazana 092 732 076. Ibyo byarabaye. Tugaruke hakuno. Inkuru y'umunyeshuri imeze gute wapfuye? Sasa inkuru yatangiye gutambara hirya no hino ati umunyeshuri yapfuye. Iyo niwe wamwishe. Nanjye rwose byantunguye uriya munyeshuri
yari amaze iminsi asa nk'utangaje. You know, I warned him about naramuburiye ibi byose. how dangerous they could be. Sinigeze mubwira uburyo ibi byose yankoragaho yari ibyago. Ntabwo nigeze mubwira yuko nicaga n'ubundi abanyeshuri bageragezaga kunyinisha mwaburiya buryo yankinishagamo. Sasa bisa nkaho uno mugore ari kubwira azi ibintu uno mugore w'umwarimu yakoreraga abanyeshuri bose babiziranyeho. Bamukoreye bya bindi wakoreraga abanyeshuri nibyo namukoreye namutwitse ubu ngubu namutwitse nka mushikaki. Mwarimu nahanga haranakwica akaza kurira akanicuza. Aragutwika umugome ni umugome arebera mu marineti gutyo. Mfite ubugome mu marineti buri abantu bagoma urabareba ukababona. Wese asa hakuno mu binyamakuru yandikisha yuko umunyeshuri yapfiriye mu nkongi y'umuriro. Student dies in fire. Umunyeshuri yapfiriye mu nkongi y'umuriro. Niko yashyizeho yuko umunyeshuri ariko yapfiriye mu nkongi y'umuriro yabeshe yamutwitse kuko uno munyeshuri yacuruje amafoto ye hanze. Niyo mpamvu yamwishe. None yarabeshe ati umunyeshuri yapfiriye mu nkongi y'umuriro. Mugore urabona umugome mu marineti y'abatuje yipoye. Rangishi vayo shingura hakuno. Yes. Sasa inshuti yo wa munyeshuri wapfuye yaje hakuno mu rugo rw'umwarimu. Uyu munyeshuri nawe yarabizi yuko ura munyeshuri wapfuye yageragezaga gutereta uno mwarimu. Nukuri byambaye ntabwo bizi nababaye cyane nyuma yo kumva yuko inshuti yanjye yapfuye. Natwe twese rwose byatugezeho. Nari nje gushaka byinshi ahangaha. Sasa umunyeshuri yaje nawe mu bugenda cyanga arashaka kwitestingira arebe nimba uno mwarimu yuko rwose atabigizemo uruhare. Arabizi rwose arijo abarimo hakuno abari banyargenge. Inshuti y'umusore wapfuye yaje kwigenzurira umwarimu yegeka. Ariko sinzi nimba arabibonye. Ntabyo yabona umwarimu uraha n'uwundi. Tugaruka ku yindi nkuru ni inkuru nyinshi bakunya batwereka Maleficent and Traizer. Iyi ni inkuru nivuga ku nkuru ya Traizer. Ibi ni ibyabaye byose ndebera film. William Nolan ibi byose nababyanditse izino nkuru nibo bazanditse. Twagarutse ku yindi nkuru yingiye muyifata nk'iyindi nkuru. Uyu mugore ni izi filime yakinaga muri iyi myaka. Biriya byavuye by'umunyeshuri wapfuye. And I'm alone in the house. Nabaye njyenyine muri iyi nzu. Therese is out cavorting with one of her men. Kandi nitwaga Twiza muri iyi nzu. There is barely cold. Niba muri iyi nzu wahitaga Twiza nabanaga na papa na mama. Twabayeho muri iyi nzu twishimye. Family films to remind myself of when it began. Icyo gihe rwose. Then at 12 she was already using her wiles on him. Ku myaka yanjye 16. Poor mother. Kugeza ngeze imyaka 20. So innocent. Nibwo natangiye kubura ababyeyi banjye. Mama wanjye yapfuye. Atazi no gushinjwa icyaha icyo ari cyo. My spoiled sister. Ababyeyi banjye bagiye bapfa mu buryo budasanzwe. Fooled me for an instant. I knew the dog. Nabonaga umwana twavuganaga bita Twiza. The fermenting ugliness in her soul. Afite indi myitwarire idasanzwe ariko njye ntabwo nashaka kumugenderaho. Njye nabaga ntuje ndaho ngaho ntuje. Ngo yabaga tuje. Wumve ababyeyi be bose barapfuye bapfiye muri iyi nzu. Please come. Ariko ngari kumwe n'umuvandimwe bita Twiza ku munsi wa none. Sasa fiance wa Twiza y'umuvandimwe we basigaye babana hano yaje kuri umuvandimwe. Iyi ni nkuru tuje. Look so unlike. Wana none banze ubu buryo ujemo nabukunze. Sorry to affect the ways of Therese. Akanya nkuzanyemo hano. Please sit down. Mubwira yuko yagiye uje kureba fiance wawe. Yagiye? No. Yagiye kandi tuza. She's gone to a party. Yagiye mu kirori. She went to the party. This afternoon at the funeral, she seems... Ariko nyuma ya saa sita turi kuvuga natwe twapanze nuko tugiye gusohokana. Little girl. Wihangane uko mutekereza ntabwo ari karura mukobwa n'umunyakavuye yagiye mu kirori. Understand her. Ntabwo ushobora kubyumva ariko ndagira ngo mbikumvishe. Niyo mpamvu nemeye ko winjiramo no kugira mbigusobanurire. Sobanurire si biki. Mukobwa agira gutya. Banza umukobwa hakuno yabaga mu nzu yaravangiwe. Dore kanza mwereka nyiri icyo mwereka muri iki gitabo. It's Therese and father. Urabona uyu ni Therese. Yari afite imyaka 15 kine gihe. Garagara yuko ari we wica ababyeyi uriya mukobwa ni umusazi n'umunyakavuyo. I don't understand. Ibyo ntabwo nabyumva fiance wanjye se niwe wishe so. Why are you telling me this? Gute wambwira ibyo bintu nkabyumva? Ndakubwira ati uriya mukobwa ni umuntu mubi cyane. Twese. I think you should know that. Ntabwo nakubwira uburyo nagusobanura muri uriya mukobwa fiance wawe uri gukunda muri iyi minsi. Hey. Even as a child, she was vicious. Ibi bintu bishobora kuza gutera ubwoba uramutse wumvisha inkuru y'uyu fiance wawe guturuka akiri umwana. Byagutera ubwoba pe.
agifite imyaka When she was 16, agifite imyaka 16 yishe ababyeyi be, yishe ababyeyi bacu. I don't Gasani, care anymore. ibyo bintu ntabwo nabyumva birenze gute fiance wanjye yakica ababyeyi bawe. that mother died. Mama, Doctor said it was an accident. badogiteri bavuze ko yapfuye by'impanuka ariko ntabwo yapfuye by'impanuka wapimitiza umuvandimwe wanjye wamwishe. Sleeping pills. Abadogiteri bagaragaje ko ari impanuka ariko wapimitiza umuvandimwe wanjye wamwishe ntabwo yishwe n'impanuka. Yes. She had put those extra pills in her milk. Afite uburyo yihinduranya mu buryo budasanzwe. Ntabwo ibi ngibi nabyumva gute fiance wanjye yakora ibyo bintu. In the same house while they... Well, you see, Gute umuntu mubana mu nzu go. wamwitirira ibyo bintu ngo niwe wishe ababyeyi banyu. No way to earn a name. Usubone niyo mpamvu wahisemo kuba muri iyi nzu. No escape. Nuko nta nzira yari hari yo gucika, So, nta handi hantu nari mfite no kuba. Gusa ibyo myself, as much as possible, by'ubwanjye numvaga bidashoboka. try to avoid Therese. Numvaga ko bidashoboka yuko umuvandimwe wanjye yakica ababyeyi bacu, ariko uko iminsi yagiye ishira nagiye mbibona yuko byabereye muri iyi nzu byose. Byabereye muri iyi nzu. You don't believe me, do you? Ntabwo rwose wabyemera, uri kubyumva nk'inkuru. Avayo. Ko I don't know what to say. sinzi impamvu yakizera. These books show what she is. Ariko se gute uri kwanga kubyizera? She. Hakuno mfite n'ibitabo byanditse muri iyi nzu bibigaragaza. Voodoo. Which Ni byinshi niboneraga. these books are just relatives. Ibyaberaga muri iyi nzu byose nabifataga nkafata kino gitabo nkabyandikamo. Narabyandikaga. Ibyaberaga muri iyi nzu buri kintu cyose muri movement yabaga. Nimba papa yitemye byose nkabyandika. Nimba papa umukobwa yegereye tizi yegereye mu muryango wanjye mama. Icyuma inshuro yinjira mu cyumba byose narabyandikaga buri kintu cyose cyabereye muri iyi nzu naracyandikaga. Ntabwo nagufasha kukumubona. Uriya mukobwa bisa nkaho ari umusazi. Ajya afata gutya. Ajya afata ijoro ry'iwe gutya akinjiramo hakuno. Ntabwo rero nagufasha kumubona. I cannot help you to get her. You're the one that really needs help. Nukuri ukeneye ubufasha. Bantu ufite ikibazo. Umukobwa araseka. Araseka inseko iteye ubwoba. Umukobwa yaragiye aravangirwa hakuno. She lies to you. She laughs at you. Ntabwo ndi kukubesha nukuri aragukunda ariko uriya mukobwa ni umusazi. Tukawa mukinga. Umugabo yarumiwe yumvisha umukobwa hano uri kuvuga ibintu bidasanzwe. Ushobora kumuza kumubona ninjoro ntabwo wapfa kumubona aka kanya. She told you about that? Niwe babikubwiye? Yego. She told me everything. Ambwira buri kimwe. Bragged about how she was able to corrupt you. Nukuri yaragukinye. Yaragukinye. Sister enjoys inflicting pain. Ahora babara. Nubwo ubona mwishimye ahora babara. She's Ahora mu bubabare. Ahora ashinyika ameze nk'umurozo rushinyitse amenyo. that perversion. Ntabwo atuje buri gihe cyose cyari cyo yakwica wa mugabo we muramutse murabanye mukanashingirwa. Me. Nukuri nyizera. Nyizera. Wa mukobwa biragoye kubyizera ko murumuna wawe ari daimoni bigezaho. Mukire byaramugoye kubyizera. Yari yirobeye ifa ariko yumvishe inkuru ziwe zidasanzwe. Afternoon while I was out shopping, Therese violated my room in an insane act of revenge. And upon my Najyaga njya kubona nkabona nsanze mu cyumba cyanjye obscene language, cursing me for having dared to reveal avuga indimi ziteye ubwoba. her behavior was brutalized. Icyo gihe cyose yatumye More violent mureka kinjira. Nanjye yambangamira nkamureka kambangamira. demons within her. Sasa ngo n'umugore yagize inshuti yiwe yitwa Gatizi ngo yarazaga ikamubangamira. Nimba umugore ari byo yimagina. Ngo noneho ngo buri cyo yakoraga muri inzu cyose yaracyandikaga. Ndebere filime. Filime z'ubwenge ubundi. Barabana narababwiye ati bajye babanza batuze. Barahirirwa bambabwira ngo bafa wakoze filime zikaramiriza. It's about Therese. She's Dogiteri nukuri uzi ibingibi twongere tubitekerezeho. That matter. You were going to see about Therese. Narakubwiye ati wa mugore ibyo ngibyo nibyo wimagina ubona ibintu utabona. Dogiteri abwira no mugura ati ibyo ni ibintu ubona wimagina ntabwo ari ibintu ubona. Nukuri ni ibintu mbona. Twazaje tukareba. I have a hospital call to make in your area tomorrow. Mbafite byinshi byo kwitwa mu bitabo. Sinzi niba napfa kubona akanya nkaza aho ngaho ariko humura ndaza kwiba amakanya kamwe inze kuza aho ngaho. Ndeba ibyari byo. Bimeze bite umudogiteri byakeye mu gitondo hagera. Umudogiteri afite za modoka nziza cyane. Muri iyi myaka uyu munsi turi mu mwaka wa 2026 ariko uyu mudogiteri yarayigize. Yari afite imodoka we. Sasa uyu mudogiteri na uriya mugore yari yaramwumvishije ko ngo hano haba abantu babiri. Mudogiteri yaza mu rugo gutya yagira gutya akabona uwamuhamagaye ntabwo ari uje kumureba.
akabona uwamuhamagaye ntabwo ari uje kumureba nyagasani umudogiteri uraha twabonye ahamagarwa n'umugore usanzwe yageze hano hari uwundi mukobwa umuhamagara banza ariwe wa mugore yavugaga ngo bita tizi we nyagasani rebero filime z'ubwanya nuko zitangira agera mu rugo ngo aje gushaka akahasanga undi muntu ari hehe I suppose you're here on your usual mission. Narinzi ko rwose ugiye kuzana ku bwa mission imwe. About what dear little Millicent told you on the phone. Nuko urabizi ko nagwamagaye kuri phone cyane ngerageza kuza ngo uze hakuno twishime. I see. Ndabibona. Umugore hakuno ari gukaranga akanyobwa ngo wicara. Ngwino wicara ha ari gukaranga. Hakuno banzu uno mugabo ari umugabo w'abagabo ntabwo ajya pfa gutotezwa n'imizimu. Hakuno arayirukana. Nukuri ntabwo ari kubona uburyo Maleficent niba aragutegereje mureke wimwitaho. Did you destroy her room? Yari yamamagaye hano none namubuze oya nyine ntabwo ari hano ari muri gahunda z'akazi ni njyewe uhari uno munsi gasoni nimba muri inzu habamo imizimu nimba rinde ahamagarwa n'umuntu yaza kumureba agasanga mu ndi muntu urebe kongeza itabi mukobwa uraha mu itabi ari kumwari umugore usanzwemo abamo hano ntabwo anywa itabi ari ku mugore uraha asanzemo mu itabi we nuko uyu munsi mfasha ne enjoying mu gihe Maleficent adahari ufite tube twenjoye nimba yagenda ubwo ngugo ndaza kugaruka naza kugaruka oya ariko wahaguma ntaribi ukamutegereza mu gihe uri kumutegereza Maleficent ukaza kunyere ku murava ufite mu gutera imitoma abakobwa imitoma Yo wakire hano kiri gukururira umudogiteri urangayira. Nukurura umugabo mwiza, uri umugabo mwiza dogiteri we. Dogita uri kigabo cyiza, umeze nk'amafaba. Nukururi mwiza, reka nze ntume wumva ubwiza bwawe. Hakuno wa mukobwa we. Wambishijwe toka shitani. Nukuri dogiteri nukuri nanjye utangiye kungurura kubera ubwiza wa mukobwa we. Uramenye za matimba naririnze za ibwana cyangwa twaririnze gutera amadaba ko bandi none wowe urashaka kunguja mu cyaha. Uragiye gutyo dogiteri Virginia uragiye. Bantu udakunda abakobwa ariko toka. You don't need you anymore, Ramsey. Ntabwo nyigukeneye birenze. Ntabwo nyigukeneye hano birenze nimba nta kintu ushaka kumara hano ntuzongere kugaruka tukagenda nzokera mu nzu. Nzokera mu nzu yagasura umugore uraha. Nimba baturutse nimba ari igini nimba ari abaturutse. Sinzi azamuka kuro mu nzu. Yagasana tuzi ko akura muri urugo haba mu mugore. Ndi kwibaza uyu nguyu ari gushika muri urugo gute. Filime z'ubwenge ngo baroke barasobanura bagaheza barasobanura. Bariya n'abana birirwa bamamagara ati masobo wasobanuye filime zawe ko ziramira izacu. Ni muri connect kato sho twe turi rogas. Jina pass the professor de wenene hot zino filime tuba turi kuzikurikiranira. Mana we nshingurira. I wouldn't answer. Kongera tukabona wa mugore ari hakuno mu rugari kwandika urebe kano kantu witonze. I remained locked in my room, silent. Nakomezaga kubona nsa ntuwafungiwe muri iyi nzu. Mbona buri bimwe byose bitebwa biri kubera muri iyi nzu. Nkaza kubona igihe kimwe no mukobwa yaje mu nzu yanyweye itabi yanyweye ibiyobyabwenge akaryama ku buriri nararagaho agasinzira akago gacuho isa nk'umuntu wababajwe n'urukundo. Ibyo byose yabikoraga ndeba. Izi ni za filime z'ubwenge. Sasa uwamurebaga we yabagarihe. Filime izi ni za filime zisabwa gutebwa amatwi. Zisaba abantu bizi. Ibyo byarabaga. Umugore asohotse hano hanze abona umwana uri kurira. Hano hanze. Aza kureba ikiri kuriza umwana. Umwana ari kurira. Ari hanze imbeho yamwishe. My doll is broken. Igipupe cyanjye cyangiritse. Yo wihangane. Igipupe cyanjye umwana ari kurira ngo igipupe cye cyangiritse. How did this happen, dear? Cyangiritse gute se? You broke it. Therese? Nitisi wabikoze? But why? Why did you do it? Niyo mpamvu Tisi yabikoze sasa Tisi. Umwana uri hano hanze ndagasonda njya unyumvire filime we. Running out of the house and yelled at me. Tisi yinjiye mu nzu afata igipupe cyanjye aracyangiza ndagasonda njya ngundebere. Sasa Tisi twagiraga ngo yajyaga abonwa n'uyu mugore gusa. None ngo n'uyu mwana uri hanze atangiye kuzajya abona uwo mukobwa bita Tizi ari kuvuga yuko uwo mukobwa bita Tizi ngari we waje hanze ngamwangiza n'igipupe ndagira ngo ndebere filime. Ndagasonda bivuga ngo Tizi banza ariho byanyabyo ndebere filime.
She said I was making too much noise. yaje antera ubwoba bwa danje arambwira ati nimbivuga azamvuna afata igipupe cyanjye aracyangiza ndamubwira ati wamvire ku gipupe arabyanga. Next time ikindi gihe I'm in town, tuzajya mu mujyi I'm gonna buy you a brand new. nzagenda nkugurire ikindi gipupe cyiza gifite brand nshyashya wongere ubone ikindi gipupe gishyashya ni ukuri uzaba ukoze nyagasani. Turn to the house. I was still thinking of Tracy's broken doll. none ubwo najyaga gushidikanya kuri ibyo ngibyo nabonaga iki n'ikimenyetso kinyereka ko ibyo ngibyo nabonaga muri iyi nzu ari ibya nyabyo, The ideal way. ku buryo nagize igihe cyo kwibaza ati se nanjye Tiza ni muntu ki. nagiye nandika ibitabo byinshi byavuga kuri uwo mukobwa Tiza. I began to collect the necessary items. natangiye kwegeranya item za ngombwa z'ingenzi za nyazo nkora ubushakashatsi. se Tiza mbona muri iyi nzu ninde nuwahe. nagendaga mfata uwo musatsi wa Tiza ngafata n'imyenda yambaraga nagenda ndeba buri kimwe ngenda nkusanya ndeba se Tiza ni muntu ki, kuko Tiza nageraga gutya nkabona n'imyambaro ye hano mu nzu buri kimwe cyose nakibona hakuno. nyagasani ibyo byose byaberaga muri iyi nzu n'umudogiteri aracyaraha nyagasani. filime z'ubwenge ni ukuzi. Hello? Dr. Ramsey, it's Millie. dogiteri ndakwinginze gera mu rugo rwanjye namenye Tiza wa wundi najyaga mbona uwo ari we. You're concerned, doctor, but I know noneho aka kanya dogiteri ufite impamvu zo kuza nkakwereka icyo nahoze imyaka myinshi nshaka. things are different. namenye icyo ari cyo, namenye aho gikubiye, namenye aho gituruka. bimeze bite none umugore yibwiriye muganga nyagasani. Dr. Ramsey. dogiteri ndakwinginze Your advice is no longer required. inama urimo ntabwo ari iz'ingenzi. inama z'ingenzi ni ukuza hakuno nkakwereka ikintu cy'ingenzi. mwabonye filime nyinshi urajya kuri musimafobo kuri subscribe kanagasobanuye ka 2026 filime z'ubwenge we. umugore yagize gutya kurira igipupe kiri mu kabati bimeze bite. hari uburyo wasangaga rwose abantu barakuvasa bakakujyana pfiriya mu mizime pfiriya bakagenda bakagushakasha ubushakashatsi. banza umugore ibyo yabonaga bidahari we yafashe akantu kameze nk'urushinge afata n'igipupa kuyakuna ahantu mu misingi ahantu pfiri yawe ntomoka batanu ntazi aza hakuno hari ibyabaye. bakugaruye mu nzu indani barahakugaruye nyagasani. filime z'ubwenge nanjye yanteye ubwoba. filime iraha we, filime iraha nanjye yanteye ubwoba. iyi saa iravuga mu dogiteri yiyi dogiteri nk'uko babimubwiye yaje mu rugo rw'umugore aza kureba wagwana bimeze bite, ese biri kugenda bite. babwira ngo bushaka kwamaza bafaba njyewe narabikoze bino bintu naratinze ubundi bari abana bagiye kumbona muri iyi minsi ayo bimvugisha nayo ubusa. bimeze bite bari abayakuzana ba Junior na baki na baroki nabaziye. sasa umugabo yaje amagara Maleficent n'umugore uturemo hakuno, ariko yajyagazamo hakuno agasangamo undi muntu utariho. urebaza kureba umugore hakuno mu nzu ari kureba mu nzu abura umuntu azamuka ariko nta muntu numva. mugabo umugore asanzwe azikaba muri iyo nzu araza akamubura buri gihe. mudogiteri avayo agize gutya ni uyu mudogiteri niwe witaga kuri uyu mugore Maleficent, ariko umugore byari byatangiye kumucanga. ageze hano umudogiteri yikanzemo, ageze mu nzu yakubiswe n'inkuba, umudogiteri agize gutya nyagasani yikanzemo yasanze umugore yapfuye. ariko apfa muri ya shusho ni wa mukobwa yajyaga aza buri gihe agasanga hano. urajya ureba filime zacu, terura agapupe karaho, terura agapupe ni za filime z'ubwenge. terura agapupe ni za filime z'igikago. fata agapupe karaho, agapupe yasanze katewemo bya bintu bimeze nk'urushinge. yikanzemo ahita ahamagara kuri headquarter. usanze ikibazo cyaba yakuno hamagara ubutabazi. Chester Ramsey. ahangaha umuhanda Saturn Place. mu cyerekezo cya 707. I want to report a death. umugore Age 26. w'imyaka 26 apfiriye mu nzu. muze urupfu rubiteye, areba urupfu rubiteye, ajya kubabwira urupfu rubiteye. Of death unknown. apfuye mu rupfu rutazwi. yararebye abona agapupe gahariya kashinzwe akantu kameze nk'urushinge, abona ko rwose umugore apfuye mu rupfu rutazwi. urebe filime zacu amafapa urasobanukirwa iyo nayo yicaye n'amafapa nize neza.
muretse kujyana umugore muretse kujyana uwo mugore muri moruke bamuzaye muri moruke handi bajyana imirambo asa ku mugore uraharyamye agaki Quite well. ibi ngibi ngomba kubikora Her name was Therese. ibi ngibi bisa nyagasani wumva amagambo dogiteri yavuze aba bose bikanga dogiteri amagambo yavuze dogiteri. Her name was Therese Millicent Larimore. Bisa nkaho ibi bintu byose umugore yajyaga abona ari ibintu biri mu ntekerezo ziwe, ni ibintu byari byituriye mu ntekerezo ziwe. Bagiye bafata imizimu baragenda barayongeranya bayishyira mu akaraga pupe, bigatuma uriya mugore atekereza biriya bintu byose yabonaga ngo muri iriya nzu ngo habamo umugore bitatiza biriya ngo ni biri mu mutwe wiwe. Ntabwo yari ibintu byanyabyo yabonaga, ni ibintu by'imizimu yamwerekaga gusa. Nyagasani no mu dogiteri nicyo kintu yavumbuye Nyagasani. Ariyo mpamvu banateye kariya pupe urushinge, kubera ko imizimu yakoresha uriya mugore yari iri mwakariya gapupe bihita bituma n'uriya mugore ahita apfa. Nyagasani aba barikanze bose barabyumvishe yiyi Nyagasani barikanze. Ntabwo ubwati izi filime ngenzi zisobanura ziri kuri streaminga kuri YouTube, tuba turi gusobanura kuri za televiziyo nziza cyane. Aba barikanze ibi bintu biri ku rundi rwego. Iki kibazo uyu mugore ari ku buryo nabibonye bisa nkaho ari byo yitekerezaga, ari byo yiboneraga mu ntekerezo ze, ntabwo ari ibintu yabonaga bya nyabyo. Bimeze biti tugaruke hakuno, tuvuye hariya tuvuye kuri ibyo ngibyo, hari uwundi mugore wazaga. Bimeze bite? Iyi ni iyindi nkuru ya gatatu, ni inkuru eshatu igizwe n'iyi filime. Ameriya noneho niyo wanditse n'iyi nkuru ayigira mu ruhare. Bimeze biti ni inkuru ya gatatu y'uyu mugore. Iyi ni filime yaciye ibintu hirya no hino itagipfa kwigezwa n'abana. Richard Matheson niyo wanditse iyi nkuru, kandi iyi nkuru ishingiye ku nkuru yagiye ibaho bya nyabyo. Bimeze bite? Mushaka kunama akantu njye nafoba ndasobanura buriya 0792 732 0756. Areka nkomeza n'umwuga nishimye. Ejo bundi tuzaba turi Gikondo, ariko uyu munsi turi muri Connecticut mwe hano muri Amerika. Turi kwita mu tuntu two kunywa n'iki byose tubikora kubera mwe tuba twagiye kwigera naho zikorerwa kugira mwishime. Urebe umugore yaje hakuno DJ Bubo ngo mugashaka no gafilime kakugiraho na DJ Honore aho ngo mugashiha DJ Shimwa ngo mu nkoto nawe ndakuruzi DJ Dani wa mipango City Plaza. Filime yikika ngo mugore sasa umugore we waje hakuno. He who kills. Mbega igipupe You ugly. ndi kubona iki gipupe mama atazagikunda pe. Uno mugore uri hakuno avuye kugura igipupe. Nyagasani Your mother wouldn't love you. iki gipupe banza mama ariko ashaka kuzagikunda sinzi. Umugore avuye kugura igipupe kirareba nabishaho, kirareba nka mongoro shaho. Igipupe kirareba nabishaho. Igipupe terewo kacwa turamenyo. Igipupe iyi dokuru kireba. Mother's gonna love it. Ariko iki gipupe njye banza ntagikunze, ariko banza mama wari buze kugikunda. Urebe uno mama avuye kwigurira igipupe. Kwakuni mujya mu mashopu n'iki mwarenzwa amafiriti n'ibiki, ukagenda mutakaza amafaranga yanyu ngo mu magifute ngo y'ama-birthday n'iki. Umugore nawe niko rwego yaguzemo igipupe yazanye hakuno, agomba kuzagiye iwabo nka gift. Urebe filime umugore agufatira ka telefone, ajya kuri telefone. Hi, Mom. Hi, Mom. Ahamagara nyina umukobwa uraha. I just got home. Nukuri nakubwiye ati ntabwo nukuri, ntabwo namuretse ngo yinjire mu rugo. Mother, it's about tonight. Mama nukuri ndiraje narakubwiye ati nari mfite impamvu ntamuretse ngo yinjire mu rugo. No, I feel all right. Hari ibyo narindi kwiyumva nabi. Not sick. Ntabwo nari ndwaye mama, ntabwo nari ndwaye nuko. Mother. Mama nukuri byari biraho. Ntabwo namwanze. College. It's his birthday. Urabizi uriya musore n'umunyabwenge, n'umutica hariya muri college ya hehe ya Huye. Ararenze cyane. Rusizi hose Kamembe yarayigishije. Uriya musore ararenze, ntabwo napfa kumwanga mama. Umusore wanshime ntabwo napfa kumwanga. Kumva umusore umukobwa uranga gahunda afite. Yifite gahunda zo gushaka, ntabwo ashaka guhera kwishika nk'abantuza nk'abagorete. Ariko bagoreti ntabwo ari bose bagoreti banashaka abantu beza. Ntabwo ari ukubasereza n'ukuri mbarasi ibyubahiro. Ntabwo ari kubasereza no kubarata ibyubahiro. Umuntu wavuzwe n'amafapa. Ejo bundi mperutse kuvuga bagaheza n'abaroki bajya mu muhanda eti mafapa yatuvuze mafapa niki. Mafapa njemba nibere Connecticut mushaka no kwamamaza ibintu byanyu bikagera kure. Bari abana maye mubaretse ntabwo babazi ibyo bakora. Umukobwa uranga ari kwisobanura kuri nyina. It's just Papa, mama. That's all. Nukuri ndashaka itariki 2 or 3 nights a week.
urabizi mu minsi 2 cyangwa 3 igiye kuza muri iki cyumweru nibwo imitari cyanjye y'amavuko igiye kugira mama nukuri ntuzantenguhe. Treat me like a child. I'm grown up. I'm not yelling. Nukuri ndakubwiye ati mama nukuri wintera ubwoba nukuri kuva nakura hose twakoreshaga isakuru yanjye. Gutaka kanya wa makanira ndikubwiza ukuri mama ntabwo nakangiza. Umubano uri hagati yanjye nawe. Nimba rura musore wancibiye nuriya ntabwo najya gushaka bakadafi bo kwa Rocky. Ntabwo najya kubashaka. Ntabwo najya kubashaka nukuri. Mama nukuri. Ndavugisha ukuri ibiri guturuka mu kanwa kanya nukuri. I meant to tell you before. Mama bingibi nabikubwiye kuva kare. He's a very nice man. Uriya mugusore n'umusore mwiza ntabwo namwanga ameze nka mafapa. Nukuri. Ni mwiza. It happened that way. Ese mama kuki twashaka kubitwaza muri iyi nzira? Rented the apartment. Nukuri nanatse icyumba ngihura n'uriya musore nanatse icyumba. Turagenda turasabana araza turararana mu cyumba nk'abafiance n'abashiri. Utuvuga ngo nanze uriya musore mama. See what I'm getting for his birthday. Mama nukuri uriya musore nanamubwiye ko nshaka kumubona ku itariki yanjye y'amavuko na wazaza. On 3rd Avenue. Hakuno mfite na gift yo kuzamuhereza ku isabukuru. It's anthropology, that's why I got it for him. Mama nukuri ibyo ngibyo nibyo wimagina. Umusore tumeranye neza mfite hakuno gift kandi nakeka azayikunda. Some Zuni hunter spirit inside of it. Ariko iki gishushanyo kimeze nka ari cya Zuli hunter kimeze nka ari cyashushanyo bimwe by'abahizi. I'll come to life. Come to life. Nukuri iki gishushanyo badakizazana ubuzima hagati y'umuryango wacu. Kizakurura umubano muzima hakuno nuko bavuga. Well, that's what it says. Hakuno urebe. Filime z'ubwanya no kuzitangira ntuzabone filime batangira baberageza ugira ngo filime ziroroshye. You should see his face, Mom. Mama nukuri bingi buraza kubibona mama uzabibona uramugore uzabona rwose mama umusore wakunze washatse ko nshaka uzamubona yishimye ntabwo tubabaranye nko kubikeka. Umukobwa arababara. Umukobwa arababara. Yiyi arababara. Umukobwa arababara. Kisa gutya. Ntabwo umutwe uri kundya. Ese ni yenzi nandi bunyuzemo ibintu byanjye. I'm going to take a bath. Ku buryo bari bwumve ko ntari kubeshya kuko. Then I'm going to meet my fella. Mana anje urukundo rwanjye rw'igihe kirekire. Kwigihe kirekire igihe cyose nkundana none mama ari kumpakana urukundo. Naka ngaka rwose kagiye kunzamura umubano hagati na fiance wanjye. Ariko umugore akari kureba hakuno yaguze ari kukareba nagahinda ndagasoni. Turukundo terewa kachkawe. Ramenyo mo kachkwa. Ko yasiza hakuno buvisi burago. Ubushonete buragwa ko yasiza hakuno bazaka dasanzwe we. Hey. Undebere filme. Umugore icyo yazanye mu nzu ntabwo gisanzwe. Hey. Umugore icyo yazanye mu nzu ntabwo gisanzwe. Ava muri dusha nk'ibisanzwe aza hakuno guteka. Za TV hakuno barafata bagafata ibiryo ibintu by'ibijumba hakuno bagakoramo za biswi abazungu buriya babonye korana buhanga mbere yacu gukora amabiswi ni ibintu bazi cyane hakuno tuba turi kuzirya biswi muri Connecticut katurusanga byinshi ari amabiswi tuntu tw'udu snacks niki guteka ibijumba babiguranya hakuno muri Connecticut rugase hari aho nibonye biyirira n'ibinyamushongo hakuno inaha baratapfuna muri Amerika rwose. Hi. Well, meze neza sasa umukobwa yatangiye kuvugana na shiriwe igicuku kinishye. You know me too well, don't you? Urabizi rwose uranzi neza inukuri ukunzi nikunzi. You know every Friday night well. Nukuri nkubwira ko bari ubwanyuma mbikubwiye. Sasa abantu bajya gupfa barabikeka nabo ubwabo. Uri kumugura kubwira umusore. Enough on her. Buri gihe cyose twaravuraga tukishima. I know I had every right to move out. That's not the point. Nizere ko nanu utazantenguha. Nizere ko ari wa murongo urimo twongera guhura uzongera tukishimana nkuko twajyaga tubikora. Spend the evening together. Nukuri namenye buri kimwe cyose cyakubayo ko ari wigeze kurwarira mu bitaro ariko ndagira ngo aka kanya twongere dufata kanya twongere duhure. Only one day. Nukuri nizera yuko umwahonse imwe tuzongera guserebura tukongera tukishima. Iri joro nakifuje yuko twaba tunari kumwe. Mbere yuko ndetse yuko tariki yanjye y'amavuko igera. Tukicara mama wanjye akaba ari kureba ibintu byose biri kuba. Akishima akabona ko tubanye neza. Nyina w'uyu mukobwa ngo yifuza kubona we na fiance bameranye neza. Buriye barangiza kuvugana n'umusore. Ango yamuteguriye na gift azamuha kuri Severante. Urajya ureba filime ni DJ ndera. Ni DJ Abuba nyambona ukunda gucuruza zino filime. Ndayiguhaye Abu. Ndayiguhaye no filime DJ Abuba na DJ Mo Promo. Hey, DJ Dani wa mipango. DJ Mo Promo. DJ Nde. Hey, DJ Dross.
abo bose naba DJ batwika bibereye aho ngaho mu mujyi i Kigali. Nje yakura ndi muri Connect Cat ni manuka aho ngaho nzajya guhura nayo kuzonga igikoro nzaza tuzabicayure buri cyo cyose tuzakivugana uburyo filme zacu zigiye gusohoka kuri United. DJ Boss ngo murugara muno reka mugereho filme z'ubwenge we umugore yaje akuno atangira guteka nk'ibisanzwe avuye kuvugana na fiance we yumvishe ko nyina ari gushimishwa nuko ameranye na fiance we neza. Abakecuru namwe murabazi byabo aza gusibira iryo hakuno muri firigo bafite za firigo nziza cyane. Firigo nk'izi ngizi ziba zirangaza ziri kudukonjeshereza kunywa n'iki zina bishyushya n'iki umwanya wo gushyushya no gukonjesha byose biba bihari. Firigo zacu ziratwika cyazi hakuno rero yari mu myaka ya kera. Sasa umugore ageze hano yewe kaga pupe kagihera umugore ageze gutya buracyagipupe yasize hano umugore buracyagipupe yasize hano Nyagasani. DJ Boss mwitegura DJ Dani wabipangu mwitegura filime nk'izi z'ubwenge umugore ageze gutya buri gipupe yari yahasize avuye kugura amafaranga ye Nyagasani mu nzi ndani yiye aburi gipupe atangira kugihingira munsi y'intebe. DJ Dani wabipangu mu DJ wibereye hari i Kigali buri gutwika yipuwe ari mu ba DJ batwika ari mu mujyi wa Kigali. Twebwe turi Connect Cat ejo muri twaye turi rogasi ejo muri tuzagikone dukoresho umugore sasa gukora munsi y'intebe harakamukase Nyagasani mugore banza hari ibintu bitandukanye none ndi kumva kano kanya yiyi hari ibintu bisa nkaho biri kumburira nibiki sasa biri kumbura umugore aza hakuno gupfukama munsi shaka buri kintu. Ese we wagiye ko nakubuze uri hehe yakabuze mu masaha y'igicoko. Ese we ni cyo cyumba se waba wagiyemo ngushakiremo wa ntabwo uri hakunino ayashakashatse yakabuze agapupa avuye kugura mu kanya gato karaga pupe nge nabonye rwose ndi ngafite y'urwiceke ntabwo gasanzwe umugore nta kintu numva umugore atangira kwikangamo nta kintu numva niki kiri kujya mbere umugore atangira kumva ibintu we DJ Dani wamipangu nakubwiye ati dore ngizi filime zawe DJ Dani wamipangu filime yari yantumye dore ngizi nazizanye Nyagasani. Umugore arabye ari kumva mu nzu DJ Boss ngo mu rugarama umugore yashaka mbwira ati DJ Dikabaka yihangane ahari numvishe ko rwose ibiye bitamumereye neza ndahanga muri Amerika ndamusuje DJ Dani wamipangu yihangane rwose numvishe yuko ngo yafunzwe yageze ishene ariko nta shene idacika. Sasa umugore yakomeje kubura hano DJ Dani wamipangu kamugereho cyane nawe DJ Boss nawe kamugereho mu rugaramo umugore arikanga atangira kuba ibintu hano DJ Dani wamipangu kamugereho City Plaza na DJ Boss niba bari gucuruza kano gafilime bitonze na DJ Promo. Utu dufilime baradufite neza cyane ba DJ b'Ikigali nabo naba DJ batwika ibaza nanjye mba nicaye na muri Amerika muri Connect Cat ariko nanjye ngatiduka nkavuga aba DJ nkabo baba batwika baba barenze naba DJ b'ikitekerezo muzamukora mu mifuka bukabereza amafaranga nanjye bakamereza ngakora. Umugore igipupa guza mu kanya gato nkako guhumbyira kibuze none atangiye kumva ibintu biri kugenda mu nzu. Inzu ari ibintu birimo cyeye ibaze kwisigarana mu nzu nk'iyi wenyine none nanjye nagize ubwoba filime ndi kwisobanura nijoro. Bantu banjye ndabakunda muzakore subscribe nimutagikora rwose sinzi nzakomeza mbikore bimeze bite nabaroki na Junior na Sakara kano gafilime kabagereho abari abasaza bimeze bite nayo kuza kamugeraho ngaho igikondo ndabiza bari kurikurikirana na Master Pika mugereho buri bantu bose ndakabatuye. Ese ni hehe biri kubera iyi ari kumva kana amatara arazima mu nijoro umugore ari kugenda amatara arazima mu nzu w'indani nzasanzwe araramo amatara ari kwizimya cyumvishe ari cyamufashe ukuguru Nyagasani ndagira ngo ndabire filime cyafashe umugore ukuguru ari cyafashe umugore ukuguru umugore ataho Nyagasani kibayo kirabataka mu zindane kirashaka kumufata umugore kirashaka kumufata cyashe gifite uburakari gishaka kumufata agapupe yiguriye nimugoroba karimo abadayimoni karashaka kumufata umugore yaratatse kamatatse mu nzu n'ubwati DJ Dani wamipangu na DJ Boss niba ba DJ mu bwenge bari gucuruza filime umugore yagize ubwoba
na DJ Dross hariya Kigali mu Busanza n'aba DJ b'ubwenge bari gucuruza zona filime akapupe yaguze mu masaha rero mu Rugarama mugora rikanga atangira kuba ibintu hano nicyo tanane pangu kabogera City Plaza na DJ Bass niba bari gucuruza kano ka filime bitonze na DJ Montpromo utu do filime baradufite neza cyane ba DJ b'Kigali nabo n'aba DJ batwika ibaza nanjye mba nicaye na muri Amerika muri Connecticut ariko nanjye ngatiduka nkavuga aba DJ nkabo baba batwika baba barenze n'aba DJ b'ikitegerezo muzamukora mu mifuka mukabereza amafaranga nanjye bakamereza ngakora umugore igipupa gusa mu kanya gato nkako guhumbyira kibuze none atangiye kumva ibintu biri kugenda mu nzu inzu hari ibintu birimo cyeye bibaze kwisigarana mu nzu nk'iyi wenyine none nanjye nagize ubwoba filime ndi kwisobanura nijoro bantu banjye ndabakunda muzakore subscribe nimutagikora rwose sinzi nzakomeza mbikore bimeze bite nabaroki na Junior na Sakara kano ga filime kabagereho abari abasaza bimeze bite nayakuza akamugeraho ngaho igikondo ndabiza bari kurikurikirana na Master Pika mugereho buri bantu bose ndakabatuye ese ni hehe biri kubera yeye ari kumva kana amatara arazima mu nijoro umugore ari kugenda amatara arazima mu nzu w'indani nzasanzwe araramo amatara ari kwizimya amatara ari kwizimya cyumvishe hari cyamufashe ukuguru Nyagasani ndagira ngo ndabire filime cyafashe umugore ukuguru hari cyafashe umugore ukuguru umugore ataho Nyagasani kibayo kiramwataka mu zindane kirashaka kumufata umugore kirashaka kumufata cyashe gifite uburakari gishaka kumufata agapupe yiguriye ni mugoroba karimo abadayimoni karashaka kumufata umugore yaratatse kamwatatse mu nzuro bwati DJ Tanane Pangu na DJ Bass nibo badika mu bwandi bari gucuruza filime umugore yagize ubwoba na DJ Dross hariya Kigali mu Busanza n'aba DJ b'ubwenge bari gucuruza zona filime akapupe yaguze mu masaha niko kabayemo akazimu amagara polisi ane kuri polisi no kuri mu nabare muhamagara ubufasha nasatswe n'ikintu kidasanzwe umugore yatatswe n'igipupe yiguriye bya bindi muhaga amafirite mukajya kurengwa umugiye kugura iby'imitako dore icy'imitako yaguze iri kumukorera banza ari abazimu biwabo tu isereri rikingura y'urubuki Nyagasani umugore agira ubwoba ndapfuye Nyagasani hari byamatatse mu nzu navuga ati DJ Tanane Pangu na DJ Bass bo bari kubikurikirana bimeze biti Nyagasani cyaje we umugore yikanze mu yarahamutse cyamwatatse ntabwo gisanzwe mu nzu ndani yewe yarikanze mu bunibyi wacu urarareba hakuno akavayo we karamukurukana mu nzu ndani nagapupe yiguriye byari by'imiteto byanyu muhaga amafiriti mukajya kugura ibintu by'imitako ntazi dore cyo kari gukorera ari gucisha icyuma mu nzu y'urugi akamuteye karashaka kumwica hasi hejuru DJ Pupa ngo mugashiha DJ Honore DJ Nde bakica benshi cyane gusuzwa muri izi filime mana we reka noga mu maso ndebe nimba ndi kwibesa bitu ni ibyanyabyo nakubwiye ati hakuno hanze baragutumiriza ariko njye mafoba ntacyo bantwara njyewe natarutse impfu nyinshi kugira muzumve bisobanura banarageze ahantu kure naraciye muri byinshi kugira nicare imbere ya mikoro mvuge mwumve mvuga ntabwo mbandi nk'ababana iseriri rikingura ndapfuye agashyira mu mwenda pekaraha karimo abadayimoni agashyira mu mwenda ashyira mu mazi agapekaraha yayiguriye atangira kukadubika pekaraha karimo abadayimoni we atangira kukadubika kingura ariruka arakadubika ubwonko bwa akanywesheje njeri dore ngo karagaruka yewe karamukurikirana mu nzu cyane agasuka ibintu wapi kakomeje kaje wapi ntabwo ari bugacike Nyagasani arirukanka karamukurikira ari gukomeza yikingirana Nyagasani acisha icyuma karashaka kumwica igipupe yiguri afite imiteto nicyo kiri kumukora ibi urebe yumva amajwi agize gutyo yumva amajwi nyuma kandi yikingiranye
atangira kukumva mu maburufu kesera Nyagasani kandi azi ko yikingiranye akinguka ashyira muri box agashyira muri box arapfundikira toka yirukanka kimwe n'amaguru abwira ngo mushaka kwamaza kuri izi filime 0792 Mafaba ba nyiri filime babanyamagara ati nkora ibigwe ku rubyiniro izi filime ziba zikeneye gusesengurwa apana babana babizana ibintu by'umunwa bimeze bite siniya kamugereho perfect nyiri bisiga kamugereho saga mwiza kamugereho nyiri umushiha agira agashiya shaho perutse kumwohereza linki kuri YouTube baravuga ngo wani wongera kunyoreza linki ariko sinzi nimba yari yasinze nimba sigaye mwibiki sinzi kamwihorere naje mvuza sinderanya oya uko suku mutuka ahubwo nuko umurata ibyishimo nuko umurata neza nuko imbere y'abantu kumva buzwe na Mafaba abasobanuzi bigize akakajya barishari kamugereho Marishari wagiye muri Amerika asanga akazi gari n'ugutema ibiti jewe ikiyongeza kuno ndakomeza nkanasobanura nkanahabera umunyeshuri cyarimwe na de professeur de binatu turi gukora ibigukuru byiniro umusobanuzi udasanzwe akajomba umusumari yaro akajomba gisumari akajomba igisumari akazimukara akajomba igisumari akajomba igisumari DJ Dani wa mipangu agafilima aragafite neza cyane na DJ Boss Nyagasani yateraguye akazimukara yakaguze yumva ameze neza none dore ibyo gatangiye kumukurira mu nzu yongera kujya kureba mivarisi banza kishe birangiye ariko iconzi kabazimu ntabwo bajya bapfa abazimu tu ntabwo bajya bapfa mpaka mupfane mpaka bakwiguranzure tu abazimu kiza gutya kavuga itakamura mu kuboko Diamond karana bukava kwizika kubita kwitara riraha kakomesha kumwomeka kubita kwitara riraha wakurya Diamond cyaba sata yikingira hakuno yikingira nakura Diamond kamukurikira yikingira na mama yiwe ariko kamurumubwa amaraso y'abadayimoni yamugiyemo tayari arakinga ndagucitse tu gacaho gafite supidi karamwanca amakara muri gasaka muri ijosi karamutatabura mama yiwe karamutatabura mama yiwe urajuva kuri Burundi kafashe ijosi karikomeza Diamond karakafashe ijosi kararikomeza za kuno aza muri Figwande yashushe agakura gatwika kingamo hakuno gakigeramo hakuno Nyagasani na Diamond umugore karamuhawe karagiye karashashaho karagiye karashaka Diamond karahiye filime z'ubwenge ngizi abadije bose barazifite Mafaba ndi umuntu udasanzwe genda bizi neza cyane kwiga na hize na asoma Diamond karagiye karashya televiziyo mucisha amafilime dore filime ubwo rero ikizaba ivuga nganya guca gikingura kigiye kureba dore ngo imizimu none iramye ubwo ruraha Nyagasani filime z'ubwenge filime bayise Theory of Terror ni filime z'ubwoba saze nizikikango nenanza kubivuga kugira atabamo abaga kuyireba ariko umugore niyo nkuru ye nuko byagenze filime twatangiye umugore yica umunyeshuri banyu naye nabanje kuburira tabatwite bavemo n'abaki byose ne nabivuze ntabwo handenganya niza guca gikingura kigiye kureba dore ngo imizimu none iramwinjiramo byanya by'imizimu yahise mwinjiramo bimeze bite none ukuni no nkurivuga ngo nyumuntu n'umugore ngamajije kwivugana no muzimu umuzimu warimutse ngo mujyamo mu wendani Nyagasani ubu wa muzimu wose winjiye muri uyu mugore kandi nyina w'uyu mukobwa w'uyu mugore yaciye kure ubwo nagaruka urumva kazaza asanga umukobwa w'Diamond mu nzu ye ubwo rero ikizaba sinzi tu ubwo abafite imitima ikomeye murebe filime televiziyo mucisha amafilime dore filime I think we should spend the evening together just the way we planned. ati bisa nkaho natangiye kumva ko ndi kumwe n'undi muntu tugiye kuzadukurana ibintu biteye ubwoba Why don't you come by my place? ndi kwibaza niye mpamvu utazanuhanya ngo dusabane sasa umugore uraha yahindutse yabaye Diamond none yatangiye guhamagara imiryango ye bivuze ngo nayo iraje tu nayo iraje yatakwe n'abadayimoni umugore dore ukuntu akuraguza amapata cyamwinjemo ntabwo gisanzwe asiga atura uruhorohoro
atora uruhorohoro dore mwoka aca mukunda arebe dore isura arareba isura ntiyasavimbi dore agasura kabishaho hey yeah umugore yanjiwemo ni dayimoni dore amenyo mwoka aca yewe zata we siko dushize we mwakoze kuza murabeho ndabakunda Danny Curtis yabaye producer abana directing kano filime mwakoze kuza murabeho ndabakunda mwakoze kuza reka nze mbashireho publicity ba kandi gace gakurikira ino filime ni isoko igice cya kabiri nibaye mwigira ubwoba reka tubanze twamamaza abana bita ba Joker mu muhanzi bita Zikira no bita Venture Z bari gukora ibigwi biteye ubwoba ubanze mu bumve bano bana muna basupporting mu gihe kumbuga zo mu basupporting na abana barenze reka mushira DJ shiramo ka video kabo mwakoze kuza murabeho ciao go DJ nashiramo publicity mwakoze kuza murabeho sasa banza filime itarangira we Robert bari kukwereka bakinye Johnny Karini yagukiniye ibyo wakinye ari Dr. George Gayenes wagukiniye uwangu yari James System yagukiniye nk'inshuti yawe munyeshuri washatse gufata ticaye ku ngufu wagukiniye nka nk'umugore wawe undi waturutsemo intuza abazimu nuba ngaba bakinye bose dore ngabo George Harrison abo bose nabakinye Track Curtis abo bose nabajyaje gukina mu gafilime ari the others nabandi ngo Jali yari wa mugore abo bose ibyo byose ni ibyakinwe mwakoze kuza murabeho ndabakunda mwakoze kuza DJ shirama publicity turigisi bano nimba mushaka kurigisi mwegere mafoba ndahari cyo wakinye ari tizi dore nguwo bose bakinye 092 kandi 32 066 Amelia John wangu wataka kwa n'abadayimoni mwakoze kuza murabeho ciao mwakoze kuza DJ shiramo publicity twamamaze One of the gentlemen bimeze bitse uyu munsi twazanye uwo bita Joker n'uwo bita Venture Z reka badutemo murebe uburyo bagiye kubaka ibigwi ku rubyiniro aba bakapa bararirimba bro twagiye Joker John kisaba titankra mitamba tankre cyana bikande kanyashinga kandi kana karamu twetete mukoza cyane mupfitite naho nkira jewe ndikira kumihanda munsi kwisina ryatsina usaba sepera tina na fina utuntu cyo pakota muri sose yo niciye karitenda kuhana nakuhabya nka mfiti kosa na mpamvu yo gufata umutaka uko finali mushira ubutaka man noneho nimemuretse murebe na Venture Z let's go. Also protect you can be haze. The most part we never stop me because I will ban you and you will become the ash. Recentrated because we are as a niggas. Muduama nota. First button book like me. Then put your mask to your face. Then I go to Sula look and said to see the best singer you wishes. You're all fun. Rev and I says you will perform at shit. You know what the time nigga shut up and I come as give for the time of the days. Yeah, they were a gentleman. Muduama not. Dari karama. What are karama? Yeah, Joker. Okay, John. Nirutse henshi cyaka matora cyana bisatu je pincha namura zenka rutema tsubisu bunomo nano konyikeneye gukora ikono kikasi nge singikina cyana na concept just ni first saba rutema katsubisa miya ndatumika nunda makara sese rapuri tsikaye ndinomo nashatse nashaje nafashe baba nawe kirageza urimbe witonza ari kumutema if you know that you damn trust I got this state they come because nothing is somebody will happen because to you while others are on your side. Araguruka. Nothing in your compare God. I'm all requests hands of God the wishes what they for the early because they got the right is what you must do. They were gentlemen. See nota?